Allo? Abandi imbwa ngo irankupa. Nayiba imbere y'imbwa nk'iriya. Cyabuze ni abasore bafite amafaranga, njyewe ntabwo nabuze aho mba. Nagira ngo umenye igihe uzamara hano ukuntu kingana. Salisa agiye kubikuza 200,000 kuri banki. Ndashaka ko namara kuyabikuza. Cyokoze uru rugo wararusebeje. Jewe hakuzi ko ngiye boss atandusha ubugabo muri uru rugo. Ariko nk'ubwo boss ugize ibyaha akaba yakumvaga. Boss si ya umugabo wawe we yantwara iki? Ariko umugabo ni ndeshya. Tangira wiyemere. Kariya naraguza dasha boss kumvisha ukabyina. Gahimba kiyemera gushyira nyana y'imbwa. Boss karagucitse. Irambwa ubundi kwicara aho ngaho kwanza. Niko manyo. Irambwa kuba rya ryamana n'umugore wanjye sha. Boss nyine ubwo nyine nuko bigihe utari uhari cyose. Ese kumvise Salisa yanshakiye akazi kugira ngo agererwe nsabaniraho. Wasanga nyine. Amplisi n'abakozi bo mu rugo. Kuki se utamamagaye ngo ubimbwire ubundi? Kuvuga ngo nkiva mu rugo nicyo kintu umugore wanjye yari arimo arakora. Ntabwo rwose nawe uramuzi boss, ntabwo nari kumukira. Uriya ndamwirukanye. Bite amakuru Marayika arahari ameze ate se amaze iminsi atanyitaba. Nta no kunsuhuza nta no kujya mu nzu, uraza imbaza ibibazo bya Marayika nyine tubanze kujya mu nzu. So bwangayitse bingana iki ku buryo no kunsuhuza byakunaniye? Ni ukuri ndahangayitse pe, Marayika amaze iminsi atanyitaba birampangayikishije cyane. Nyine karibu mu nzu mbone nabigusobanurira. Nabonaga sha wumva ngo nanatunguwe no kubona ari waje kunkingurira, nari nzi ko Marayika ari uza kunkingurira. Ese byagutwaye iki? Ntacyo bintwaye. None se mbwira Marayika ameze ate? Se ni ngombwa ngo tuvuge ibya Marayika gusa, nawe nubwo wareka ngo tuganire n'ibindi byacu bisanzwe. None se ubundi mute usigaye uba hano? Yego, angahe asigaye ari mu rugo. Kuva ryari se? Hashize iminsi mba hano. Sha nyine nanjye ndaho maze iminsi mpamagara Marayika ntakimfata, sinzi ikibazo yagize. Ari hano se? Si waretse tukaganira ibindi, ni ngombwa ngo tuvuge ibya Marayika. Ni ukuri mbabarira umbwire Marayika ameze ati amaze iminsi atamfata ubu narashobewe sinzi icyamubayeho. Ushaka ngo nkubwire ibintu Marayika arimo muri aka kanya? Njye mbwira nditeguye kurakira uko yabimeze kose. Umva rero nkubwire, Marayika amaze iminsi igera muri 3 adahari. Iminsi 3? Hano ndimo, hano ndi kumwe na Mucyo twenyine. Nyine Marayika yagize impamvu ituma agenda. Niyihe mpamvu yagize se? Nyine ku buryo agenda atambwiye. Tuza nkubwire nyine. Mbese ubundi ko biguteye ikibazo kuba atarakubwiye? Erega ndahangayitse, ni umukunzi wanjye. Okay. Sha Marayika rero amaze iminsi ngera muri 3 atari hano kuko ndi kumwe na Mucyo twenyine. Yambwiye yuko agiye gusura ngo umutipe benda kubamariye ngo bari kudetinga muri iyi minsi. Uravuze ngo afite undi mutipe yagiye gusura? Siko wumiwe. Njyewe ndakubwira ibya Marayika si ibyo washakaga ko nkubwira. Nese ntabwo uri mukuru, ntabwo wumva ibyo nshatse kuvuga. Nyine sha nuko nyine yagiye gusa ariko arenda kuza. Marayika yankorera ibintu nk'ibi, kuki yambabaza bigeze aha? Ubu se ndabona namufite. Sha Sota, ihangane sibyo? Ntabwo nari nzi ko mukundana bigeze aho. Marayika arambabaje, Marayika yarambeshye. Ubu se ndabaho gute namufite? Ubuzima ntabwo ndi bubushobore. Sha umva utayihangane ni ukuri, sibyo? Nyine Marayika niyo mutangumana uzabona undi, sibyo? Ni ukuri ihangane. Oya mute, ntabwo mbyumva, ntabwo numva ko Marayika ariwe wankorera ibintu nk'ibi, ntabwo numva ko yambeshya bigeza. Shapore basi, sibyo? Ntabwo nari mbizi ni ukuri ko mukunda bigeza. Se nta wundi muntu wabona wakunda nyine nk'uko mukunda. Sawa, reka nditahire. Shasuta nyine umva nkubwire, sibyo? Ufite nimero yanjye. Ndayifite. Nuza kugira undi muntu ukenera muganire cyangwa ikibazo kindi uri buhure nacyo, uze kumpamagara ndahari. Sibyo? So. Mbonere no muri uru rugo. Ko nari ngiye kugenda se. Hari ushaka ko tuvugana? Oh, okay, mbwira bashakira next. Turajya hehe se? Uri serious? Abandi bari ahubwo ko batazi. Katabona manywa. Babuja nari ndi gushira amazi mu isafuriya. Nushaka ubireke bishirire manywa se ari hehe? Turi kumwe. Mubwire mwese muze ndabakeneye hano. Wicaye hariya. Ubu rero Musindi yarenze akara. Numva hari ibintu mbaze kurambirwa muri urwo ndabirambe bingeza. Ese mabuja ni ibiki urambiwe? Ubusambo n'ubugegera busigaye buburwa muri uru rugo. Amambe nawe telefone yanjye ndaceceka, ngenda mbura udufaranga duke ndaceceka, ariko 700,000. 700,000? Ese ubwo nibwo busobanura umbwira? Tumye nigira mu mujyi. 700,000 se wowe waba wabikuye? Sinshaka gutuza amafaranga yanjye muyashaka muri batatu. Narugo utarahanga muyashake muyampereze. Mabuja sarsa wayabikije ndo muri twese hamwe. 700 wose ari amafaranga 700,000. Mu ntoki zawe arafata 700,000. Wowe cyane ni 700 ibiceri 700. Mbwira mbiguye mfite mu banki. 700 wayabikije nde hano? Hari n'umwe muri mwese mubereye bankera. Kukanura wowe. Akumabuja. Urebye neza ni wasanga ariko ndogo wayajyanye dore kare nawe maze kukumenya wese naho bika. Ako bakita agasuzuguro kageretseho n'agasuburutso. Ndavuze ngo pfukama aho ngaho ntukajya umenyera. Ako n'akamenyero. Gira vuba pfukama. Hasi ndavuze ngo real apfukame. Ndapfukamye narwo. Cyari bakugukanga. Iyi ni imikino y'uyu mugore n'uyu muhungu n'iri habara ry'indaye. Icyo nababwiye ni uko nyine amafaranga yanjye ku meza cyangwa ku nabi. Ndabona mudashaka kuyampa. Tugejeje ko tuyaguha. Umva, haguruka ko wicare. Icara ibyo wicara. Ariko uruze iyi mikino y'uyu mugore n'uyu muhungu si bo bararana, si murarana na Brian. Mwa muri mu biki? Wayabikije muri twese? Twe turi banki yawe. Genda ndakeka agenda kugenda. Umva, mura mu mafaranga yanjye ntimuyampa. Ndabona mudashaka kuyampa ku neza. Reka nze nake nimero telefone yanjye. Nimero ziki za polisi? Ni wa Mutanzania, hari ni wa Mutanzania bandi ukozaho. Uraza kuyampa muhagaze kuri ariya mabuye ya biriya. Tanzania. Uzamenya ko twaravuye. Bifata nk'ibintu by'imikino njye ntabwo ndimo gukina. 700,000 n'amafaranga menshi ndayakeneye. Ngiye kuri butike se sanga amafaranga nyamwabo. Asubuze amafaranga 700,000 gato. Nayo wabuze guhunga Kadogo. Wabuze kumuhunga. Ubivuga niyo n'uyu nguyu murara. Ndavuze ngo ngiye kuri butike nsange amafaranga yanjye mwayabonye. Hari ibindi? Incwe. Mama, nisakasa kako nawe ushobora kuba warataye amafaranga y'abandi. Yatange. Batange kubona ko ninde wakabaye ayabagura. Waramutse neza kaga. Waramutse sister. Mbona ubyutse se witera ibirungo, ufite gahunda ki uyu munsi? Ndi kwitegura kujya ku ishuri, nimba ku ishuri natujya no gusura umushuti wanjye. Ariko wagenda wareka. Umenye yuko uri umunyamakosa. Ndi umunyamakosa gute se kandi gajo? Nese wowe ushyize mu gaciro. Umukobwa ungana nawe abyuka ageretse akaguru ku kandi nk'uko wabikoze, yisiga ibirungo, imbuga isa gutya mbona isa, habe no gucisha makeya. Ariko ibyo gukora ntabwo ari njye bireba. Bireba nde se mama? Inzuki bireba kuko nibo bihemberwa. Subukaga, uzagira ubwenge ryari koko? Uzatekereza ryari? Uziko numva utaye no kuzakuramo ikariso iyo wambaye ukayikuramo ugaheza Nzuki ngo nayimese. Kugaje agera kunyurira. Gusa ibyo ngibyo umenya nabikora. Ntabwo ari ukugucyurira, ahubwo wowe iteka ndakuzi kagaje, ukuri kukurya mu matwi. Mumbwire igihe nabahaye cyo kunshakira amafaranga mwayabonye mwayabuze. Kumpanurira wowe. Ahubwo umuko wa Neri, ibyo ndimo kuvuga urimo kubyumva cyangwa ntubyumva? Rugatare wo mwiperereza. Akasa nakumire koko. Ubu ni uku nguku akiri umugabo wawe. Ese ubundi sitasiyo yari bwimukiye hano iwanjye mbimenye? Ntabwo ibintu bishobora kumvika uburyo uje ukamara umunsi umwe muri uru rugo nkahita mbura amafaranga. Wowe urashaka kuzana ikirego cya kabiri n'icya mbere kitararangira? Urabanza unsobanurire ukuntu naragiye waryamanaga na Kadogo iwanjye, ndetse wowe uri gushaka kunjijisha gusa. Wivanga amasaka n'amasakaramentu ruga. Ikimangayikishije n'amafaranga yanjye, ibyo kibazo cyawe turaza kukigaho nyuma. Uyu munsi ugomba kubinsobanurira, bitabaye ibyo ngibyo ndabyuka njya kwa Kagatanya. Urumva y'akantu gashyashya uvuye Kagatanya. Ikimangayikishije no kubona amafaranga yanjye, nimara kuyabona ubyuka ujya kuyaka ndayigusinyira. Kuguhomba ntacyo naba mpombye, ibyo bimenye. Okay, ibyo biroroshye. Soni. Kadogo ndamwica. Aveho burundu, sinzongere kumva iryo zina Kadogo iwanjye. Ntabwo natuma ikuntwara wowe. Ikibazo nakubajije kiragira kiti, amafaranga warayatwaye ntiwayatwaye? Ese ubundi wagiye ukabibaza Kadogo ko ari mwararanaga wandayawe? Neri utanyegera Neri utanyegera. Ese wabaye utanyegera ngiye kwipfira ubu ngubu. Upfa ni? Nese Sexton agiye kuzana mu Tanzania akanshikiye. Ntabyo yakora abantu ya niterabwoba. Oya Neri, oya wabi kabisa ko aramwibye turarengera yarakaye. Arabikora. Kuba papiyasi. Oya arabikora. Yakora mbizi. Niterabwoba. Ariko bimenya ko ari ngiye wibaga amafaranga nkayagushyira. Ntabyo yakora ariko ndabizi wowe. Sexton uramuzi. Ahubwo reka nkubwire Neri. Yewe inzira z'ikigendwa ngiye kwirega nemera icyaha. Umva ibintu utangiye kandi. Gusa umva ibyo nari byumva nkubwire. Naho yajya kubikora. Gabanya ubwoba. Njye mfite ingingo iturengera ahubwo uri mu biki? Aya, ingingo ikurengera se niyi. Nkubwire Neri. Ngiye rwose si ukubeshya, ngiye kwitanga. Wenda yangabanyiriza n'ibihano. Ujye kwireka. Umva rero gupanga n'abantu dira ubo bareze. Gusa ibyo nicyo utangiye. Kwita gasuri Yesu wa kabiri waje. Uri mu biki? Wori Yesu ngo mbimenye ngo uritanga. Uritangira ndetse ubundi hano. Urubura gupanga ibintu bifite ubuzima kwitanga. Agiye mugabanya ubugore. Panga ibintu bifite gahunda. Neri akiri muto wanjye. Se tutagize amatunda. Izo nizo nabashije kubona. Nari ngagiye. So. Kamukure mu nzira n'ubundi ni ukujya kubwira ubusasa risa ntacyo niwe wizize so bamfasha. Mbabarire. Ibyo byose tuba tuvura stress, sibyo pe? Stress?